Unajua sisi M23 tunapenda amani, hatupendi vita kabisa, kama hatupendi vita. Lakini shida, ndio maana unaona tulisaini ceasefire, lakini shida iko ku government ya Congo ambao alikatala kusaini ceasefire. Ndio maana unaona kila siku wanakuja shambulia ngome zetu, wanaenda tena shambulia ngome ambayo ina raia nyingi sana wa displaces internes, ili walete nini? Walete mchanganyiko ndani ya raia, walete boga ndani ya raia, wakimbie. M23 niyo yabanze gutabaza abo bantu bari ngivuga ko bishwe na FARDC. Kaze bakunze ibikiganiro uruvugiro cya Bwiza TV ndetse ku bufatanye na bwiza.com. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro muba mutegereje muri benshi. Ikiganiro tugaruka ku nkuru za politiki, umutekano, diplomasi ndetse n'ibijyanye n'ubukungu rimwe na rimwe, cyane cyane tukibanda mu karere ndetse byadukundira tukareba nuko byifashe hakurya y'amazi magari. Ikiganiro cy'uyu munsi rero ni njyewe Denis Ngiyumva ndetse na mugenzi wanjye ni Fred. Fred umeze bite? Meze neza, wowe umeze ute Denis? Ni fresh, arakabeho, hari amafu niko navuga. Hari sinzi ukuntu bajya babivuga, abantu babivuga bitandukanye. Iyo haramutse umuvumbi, sinzi abandi ukuntu babyita. Ariko umuvumbi bakunda kuvuga ngo harya umwana ufite mama we, ngo kandi na w'inzobe, ngo kandi na w'inzobe, ako kantu bakongeraho impamvu kubera ko abenshi ntabwo baba babonye uko bari bugiye mu rupagasirizo gupagasa mego kugira ngo babone amafaranga cyangwa se ukuntu hariho abarya ari uko bakoze cyane banyakabyiza cyane. Ugasanga rero bakunze gucisha mu rwo rwenya ko ari burya nyine umwana ufite nyina kandi nabwo w'inzobe. Urumva rero kuva mu gitondo ndumva ishobora kuba nyagwa yahise nko mu masaha atanu hamwe na hamwe, wenda ahandi wasanga n'ubu ikiri ikomeje kugwa. Ariko ntekereza ngira ngo ubu ntiyaguye hafi mu gihugu hose. Na Meki tuvugana ahantu yari aherereye yambwiye ko imvura rwose imeze nabi, icyo gihe yari kirimo no kugwa. Ubu rero meteo babaye bafite banjye kubera ko basigaye bavuga ibintu bikaba byinshi bikaba yego, ntabwo byaba byose kuko ni uguteganya igihe. Ariko ubundi kera bajyaga babivuga ukabona nta kintu kibaye. Kera buriya bashobora kuba bari bataragira ibyuma bireba neza, bikurura neza. None ubu rero ubu babaye abashuti banjye rwose, ni ewana ubu ntawabavuga nabi. Ya ngibyo rero ubwo wagize weekend nziza? Weekend yari nziza. Ndetse ejo twabashije gukora n'ikiganiro uruvugiro. Nta kibazo cyari gihari. Uyu munsi rero ni ikiganiro cya mbere gitangira uyu munsi, ni ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10. Nk'uko bisanzwe muri iyi minsi dukomeje kwibanda cyane mu burasirazuba bwa Congo. Fred urabizi ko harimo kwaka umuriro muri ino minsi. Ubu ngubu twavuga ko ari icyumweru cya kabiri cy'intambara yeruye cyangwa iziguye. Yeruye kabisa hagati ya M23 ndetse na FARDC yihishe inyuma y'imitwe y'inyeshyamba isaga ijana yibumbiye mu cyo bise Wazalendo. Ejo abantu batavugaho rumwe kuri iryo zina bavuga bati bari bakwiye kuribaka kuko baritesha agaciro, baritesha agaciro ibyo bakora ntago bihuye n'iryo zina cyane. Wazalendo ubundi ni abantu bakunda igihugu cyabo, abantu bakunda igihugu cyabo rero ntago usanga bishora mu bintu by'ibikorwa bimwe na bimwe usanga byamaganwa n'abanyagihugu ubwabo bakabaye bakorera cyangwa barinda ndetse n'imiryango mpuzamahanga. Ejo rero urabizi ko muri Bwiza haramukiye imirwano, Fred, imirwano ikaze hagati ya M23 na Wazalendo, aho bivugwa ko ngo hapfuye
abasirikare rwose benshi cyane bazarendo cyangwa FARDC kuba ngo barayigaritse barayigaritse ngo yatatse ifite amakuru ariko isanga ayo makuru ifite abo yataka abayamenyekare bayamenya hakirikare noneho bahita bahindura n'ikibuga cy'imirwanire noneho avantages zijya kuri M23 abandi baza bagwa mu gico babakubise abari abahungu rero bagira amayeri menshi ngo abatazi kwiruka abageze mu zabukuru rwose bo barahasigaye ba basaza bacira imwane basa nk'aho bafite bya birwara bya rubanje impande abo ngabo rwose ntababashije kuhekura aho bivugwa ko M23 yagiye noneho usibye n'abo bantu bapfuye mu kwiruka ayo masigamana niko bagendaga bajugunya n'imbunda n'ibikoresho babyikuraho kugira ngo bya bindi wiri ngoma ahora avuga ati cyangwa se nabakanizi yose babaza bati nyamuneka ibikoresho mukoresha mukubita mu bikurayo cyangwa n'indi batera inkunga bakavuga bati ibyo dukoresha nibyo tuba twabambuye ubwo rero ibyo byagiye mu bindi nyine ibyo bazajya bakoresha munsi bagiye bagabwaho cyane rwose no kuvuga ngo baratoraguye bararuha batoraguye intwaro bageze aho bararuha ngo kuva hafi ya za kicanga bahanuye sinzi wenda turaza gukomeza tubirebe hari n'amakuru yavuga ko hari n'amadrone yawe nyine ubwo wazarendo n'ubwo wazarendo ntatekereza ko izi gukoresha drone cyangwa indege ubwo ni za FARDC reka mivuge gutyo za FARDC birumvikana bahanuye cyane ubwo rero biravugwa ko uyu munsi nyine ku rugamba haramutse akantu k'agahenge kandi biranumvikana birumvikana ko bagomba kujya ko wazarendo igomba kubanza kujya kuvura inkomere zabo no gushyingura abapfuye no kongera gushaka imbunda zatakaye kugira ngo bongere ejo cyangwa ejo bundi bazongere wenda wakwibaza wakwibaza uti kubera iki wenda habaye ku gahenge wenda niba yabo bazarendo bagiye kwita kuri izo nkomere zabo no gushyingura kuki M23 itagize gutya ngo ihite iba kubitirana muri ibyo bihe barimo ariko urabizi neza ko biri ngoma cyangwa se n'abandi bayobozi ba M23 bavuga yuko bo batagira gute batagaba ibitero ahubwo bo birwanaho ni ukuvuga ngo iyo bagabweho ibitero n'izo bayobozi rero na FARDC bo bagerageza kugira gute kwirwanaho ubu rero ari nk'abandi barwanyi cyangwa se ari nk'izindi nyeshyamba zahita zifatirana mu gihe bakiri mu gihe bakiri muri aho cyangwa bagihuzagurika bakongera bakagira gute bakabakubita tayari bari gushiduka goma bongeye bayigaruriye gusa M23 nyine yo ngo ntabwo ikeneye rwose ubutaka ntahabe niko bavuga ahubwo bagerageza bavuga ko bo iyo bagabweho ibyo bitero birwandaho kandi kugira ngo banarinde na ba baturage uribuka ko no ku munsi w'ejo mu gitondo amakuru yagiye avuga yuko abazarendo bagiye batera amakompora ahari inkambi z'abaturage ni ukuvuga ngo bagashaka tageti yabo n'ubundi ari abaturage ubwo na M23 baba birumvikana ibintu wiri ngoma yagiye avuga yuko atari byiza cyangwa yesi yanabisubiyemo ejo nyuma y'imirwano yo muri Bwiza aravuga ati nta kindi kintu baba bagamije ni ugutera urujijo muri mu baturage no kubatera ubwoba kugira ngo babakure mu byabo bacanganyikirwe ariko twebwe icyo twiyemeje ni uko ntabwo tuzakomeza kurebera ababyeyi bacu bicwa abavandimwe bacu bicwa turi buze kumva ijwi rya Wiri Ngoma mu kiganiro yagiranye na Voice of Kivu hanyuma ikindi kintu mbona kiri gusirikira ni uko kwa gatatu bari gutegura imyigaragambyo i Goma noneho yo kwamagana ingabo za Yase nyuma y'ingabo za Monisco avuyeho Monisco ubu niyo Yase itahiwe ubwo ni ukuvuga kuri uyu wa gatatu umusibe ejo bundi uribuka ko ahangaha ariko nanone abaturage bagomba gukora attention kuko uribuka ko mu myigaragambyo iheruka yaguyemo abatari bake bagomba kwitonda ku buryo bagomba no kurengera ubuzima bwabo kuko urabona yuko bariya donc FARDC urabona ko nta mu minsi ishize nta mikino yigeze igira yahise ibarura ibashyiramo urusoro rw'amasasu so ahangaha nyine
niba ari kwigaragambya bagomba babikora ariko cyangwa se bagomba kubanza kureba koko niba bikwiye yego bakabanza bagakarikira bakareba ari ba leta ibashyigikiye cyangwa ibari inyuma kugira ngo batazisanga barimo gukubitwa amasasu n'abantu bakabaye ubwo aha ngaha twavuga ko ari inyuma yuko kuko baba izino ngabo za yase bavuga ko nta kintu zigeze zikora se umva cyane ese nibo babivuga si leta yatangiye ibivuga ni leta rwose yatangiye ibivuga yavuga iti mwebwe nta kintu mutumariye tahubwo muzatuvire mu gihugu usibye rero iyo myigaragambyo ariko byanze bikunze ubwo niba yirukana abarundi bazasigara cyangwa nabo bazagenda kuko bagiye bakomeza kubakeza bavuga bati mwebwe munafanya akazi vizuri abarundi ubundi bakora akazi kabo neza rwose nta kibazo mu rwego rwa nkuko konga ibyifuza ibyo bakora birashimwa cyane gusa tukivuga kuri izino ngabo za EAC biravugwa ko ngo zaba mu gitondo cyo kuri uyu munsi ngo zaba zanaguye muri ambushi ya Wazalendo nago turamenya nimba ababa biciwemo cyangwa arambushi gusa yabaye hakakurikiraho wenda imishyikirano nabyo turamenya gusa uyu munsi ngo baguye muri ambushi rwose yawazarenda ngo yari yatezwe na ziranyeshyamba zishyigikiye guverinoma zimwe FDLR Nyaturama Imayi ni mu gace ka Rukoro gusa guverinoma ya Kongo ikomeza kuvuga ko itadi muri ibyo bintu itari no mu mirwano ndetse ngo icyubahiriza CCRF bavuga ngo Wazalendo barwana ku giti cyabo ni ukuvuga ngo ni intambara y'abaturage ni ubwo ni abo bita inyeshyamba ubwo kugira ngo bataza kwimvolvingamo cyangwa se kugira ngo ni igihugu kigira gute kiri mu ntambara yego kandi ubwo ni nako iminsi irimo iragenda yicuma igihe cy'amatora cyegereza muri kiriya gihugu abizi ubu ngubu hasigaye ukwezi kwa 11 kwa 12 aha ngaha birashoboka ko bashobora kwitoza bakavuga ati nyamuneka nta gihugu kijya mu matora kandi kiri mu ntambara ibyo mugomba kubimenya ugasanga arasubitswe Tshisekedi akiyongeza nyine ya indi myaka nk'uko twagiye tubigarukaho kenshi akaburizwamo hano rero hari amafoto ndi kubona y'inka zatemaguwe ejo buriya ngo muri bwiza ziranyeshyamba ngo zigenda ngo zabashije no gusahura inka z'abandi zo zitabashije gusahura zirazica zirazitemagura sinzi rimba amafoto arana ntabwo dushobora kuyakoresha ariko ni inka zigera muri eshatu zigaramye zimwe baziciye amaguru izindi bazifomoje wagira ngo bashaka kuzikuramo inyana zazo zari zihatse ni ubugome rero ni ukubura umuntu ugafata by'umurandura nzuzi yego ni umujinya mubi cyane ngo intego yabo ntabwo bari bayigezeho bahita badeviya baravuga bati nubwo tutayigezeho reka natwe twihimure ku matungo amatungo atari burwane nabo atari nta atavuga ariko bakagira gute bakajyaho bakayigezaho nkana ibingibi deja tayari nkunda kubivuga ni ugutsindwa ubundi ahangaho watsinzwe ahangaho nimo kugenda ugafata buriya ntibashobora no gutinya kuba bahura n'umwana w'umunyantege nke wa mukecuru iki w'umuturage utari bunama n'abarwanya bakamuhutaza Bertrand Bisimwa rero yavuze ati nta mahirwe y'akazi cyangwa kwihangira imirimo cyangwa kubaforoma kubw'imirimo runaka kuba amahugurwa yo gushyigikira urubyiruko ati vision yonyine ubutegetsi bwa Kinshasa bufite ku rubyiruko rwacu muri Kivu ati ni ukurujyana ku rugamba ngo rugakorera rukaba ngo sherakano ni nko kuba bukiriye cyangwa ingabo akaba ari bonyine bategwa amasasu naho nta kindi kintu urubyiruko rwo muri Kivu
guverinoma ya Kongo iruteganyiriza no kurugira indwanyi nyine zizajya zijya kurwanirira igihugu ariko nta kindi kintu baziteganyiriza ibyo ni beta bisimwa byanditse kuri uyu mugoroba ubwo n'inyuma hari yo kureba imirambo y'insoresore zayazimaze kugwa muri bwiza bagati rwose kivu waragowe ariko hamwe baba bohereje ariko nkaba njyewe nuko iriya miryango mpuzamahanga isa nkaho nayo itagaragaza icyo gukora ariko nkuru urubyiruko n'ubundi boshya bakabajyana mu namba n'ubundi nihohotera kubera iki icya mbere cyo barabinjizamo ideoloji mbi ingengabitekerezo yo kubona yuko bagomba gukora ibikorwa bitari bya kimuntu hanyuma ikindi baranabohereza kuri muri izo ntambara ntago bigeze babigisha ngo babahe training zihagije hanyuma babigisha indangagaciro kuko ntago babigisha indangagaciro nabo batazifite hari ibikomeje kugaragara yuko batazigaragaza ugasanga rero uru rubyiruko barimo baragenda baruroha niba baruroha rukagenda bagakora ibikorwa bibi rukica abaturage ntabwo M23 yabareba ngo noneho ibihorere tayari zahita ibomishamo urusasu cyane usange rero bibaye iki bibaye ibibazo reka rero twumve ikintu Major Wiringoma arimo aravuga nyuma y'imirwano yabereye ejo muri Bwiza ndetse na gahunda bafite yo kurinda abaturage babo yakoresheje ururimi rw'Igiswahili turi bubanze twumve hanyuma tuze kugenda tukaruka ku bintu by'ingenzi accent sana mwana wa swali yako. Unajua sisi M23 tunapenda amani, hatupendi vita kabisa. Kama hatupendi vita. Lakini shida, ndio maana unaona tulisaini ceasefire. Lakini shida iko ku government ya Congo ambao alikatala kusaini ceasefire. Ndio maana unaona kila siku wanakuja shambulia ngome zetu, wanaenda tena shambulia ngome ambayo ina raia nyingi sana wa déplacés internes. Ili walete nini? Walete mchanganyiko ndani ya raia, walete boga ndani ya raia, wakimbie bapole mari yabo, bafanye maneno yote ya ukatili ambayo kunafanya mnajua vizuri sana. Jamani, tunasema kitu kinapitikana sana leo, tuko Jumapili, mnajua vizuri sana tarehe 15. Sehemu yote hawa walikuja iko Itongo, Burungu, Bwiza, Kinyandoni, Rugarama, walirudia sehemu walitoka. Tuliwarudisha kabisa sababu sisi M23 hatuwezi kabisa vumilia bawe raia yetu, ni mama zetu, wandugu zetu, watoto zetu. Hatuwezi kabisa kuangalia wale yobafuta bangi yote, wale watu ambayo iko na nia mbaya ya extremist ba extremist moya bakuwe uwa ile raia tutawalinda. Njema na tunasema hivi. Ni tunaalika kabisa hii ba humanitaire, ba société civile, banasema kama neno kama iko sehemu ya gouvernement, iko na upendeleo. Tulizungumza na OCHA. Bale ba humanitaire yote wanajua vizuri sana shida ambayo tuko nayo eneo. Bale wakimbizi walikuwa Bwiza, sehemu yote ba wakimbizi biko. Sababu gani kama iko na sehemu ya government banaenda kuwahudumia? Lakini kama iko na sehemu yetu wanakataa kubadumia. Ni shida gani, ubaguzi gani? Sababu gani kabisa banatenga watu? Tunajua kama biko impartial, me inaonekana kabisa tatizo iko, shida liko kabisa. Na kama shida yupo na hiyo maneno inabidi waitatue kabisa. Na baitatue kwa haraka. Bajua kama ile watu yote ni wakongomani ambao hawana biko na haki. Biko na haki yao ya kuishi. Na kama nasema biko wa humanitaire, biko watu wao wanasaidia watu, wanatetea watu, watetea watu yoyote bila ubaguzi. Isikuwe na ubaguzi ndani. Jukesho watasema maneno mengine ambayo inawezekana. Juma tutasema hivi. Kila mkongomani anajua ya kwamba M23 tunakumbania haki. Na kama government ya Congo inakatala amani, sisi tutaendelea kulinde
population yetu. Raya yetu kabisa, abo ni wababa yetu, wa mama yetu, batoto yetu, banduku zetu, badada zetu, tutabalinda na tutabalinda vizuri sana. Na bale ba humanitaire yote, kama nakatala kubadumia, bale ba société civile, biko na upendeleo, tunasema, barudie kwa haki, basaidie wale watu, ni wakongomani, kama kongomani yote, hakuna ubaguzi ndani wa kongomani, mwanadamu ni mwanadamu. Aksanti. Aksanti sana kwa maswali yako. Unajua sisi M23 tunapenda amani, hatupendi vita kabisa. Kama hatupendi vita. Kwili ngoma. Lakini shida. Aho yavugaga yuko ubundi gahunda ya bari kurinda abaturage population. Government ya Kongo ambao alikatala kusign ceasefire. Avuza ati rwose ati ejo ati ku cyumweru uyu munsi ni kuko nibwo yatangaje ibi ati aho baturutse hose ati za haba za Tongo ushaka kuba bari batewe baturutse mu bice bitandukanye bati twabasubijeyo neza rwose basuye uko baje niko basubiyeyo bagiye nibyo ni ngo bagiye amara masa imbokoboko yavuze kandi ko M23 rwose ngo ikunda amahoro ni nayo mpamvu yasinye CCRF ariko guverinoma ya Kongo yasinye niko vuze ati aho batutse hose Kinyandonyi Tongo Bwiza hose twabakubise rwose basubirayo erega buriya kubakubita kubakubitira muri kariya gace urabizi ko muri kariya gace ka Bwiza ni hamwe mu birindiro nabyo bikomeye bya M23 nubwo hari nibindi byinshi ariko urumva iyo baza uyu wazarendo ikabasha kubakubitira hariya uzi ikintu Bwiza barayirwaye bo bavuga ko umunsi bakuye M23 ari ahantu ari nkabo bazaba yirukanye ngo muri Masisi Burundi ndetse no muri Bwito rero ubanza na kandi karere kegeranye na Rucuru na hagati ya Rucuru na Masisi buriya ntekereza rero ko M23 yabanje nko kuboshyoshya ikaboshyoshya bakabona turiya duce isa nk'aho tuvuyemo bagashyukirwa bakaryoherwa bakavuga bati tayari noneho reka tuze bamaze kugera hariya rero sasa muri Bwiza abahungu bisarambwe se baravuga bati reka dukore mu nganzo barabacurangira koko barabacurangira gusa ikigaragara cyo hari n'amakuru yavugaga ko ngo banagiye ndetse ba M23 bakagera muri Kicanga ndetse ngo bari no kwigenzura ariko ayo makuru ntabwo aremezwa na bamwe mu bantu babivugaga hari n'ijwi numvishije by'umuwazarende ibyo byo byose avuga ati ewana ati turimo turacika ati turi gukizwa n'amaguru ni nka bya bindi mutombe harya ni nka kuri ariko avuga ati aduyi yamaze kuza rwose ku Kicanga yayigezemo avuga ati Kicanga yayigezemo aduyi ubu ngo turimo turacika ariko bigaragara ko babakubiseho umuriro ewana kabisa birumvikana barakubiswe byatara ariko urebye kuri platform zegereye leta zivuganira cyangwa zikwirakwiza ibyo propaganda za leta n'abazarendo bakubwira ko rwose ngo groupe d'autodéfense wazarendo on fait face aux terroristes de M23 et on réussit à rediriger d'après de 20 villages du territoire de Masisi et le combat se déroule actuellement en territoire de Rutshuru. Bakavuga bati wazarendo birukanye M23 mu biturage bigera muri 20 muri territoire ya Masisi ati ubu ngubu imirwano ikomereje muri territoire ya Rutshuru. Ubwiyo ngiyo ni Société Civile Force Vive de la République Démocratique du Congo Coordination Provinciale du Nord Kivu. Ni itangazo banditse bari kubitaho ngaho baravuga bati rwose M23 irimo irakosorwa ahubwo karaje kayibeho ngaha
ahanga ahubwo basa nkaho twabyita amugani twa tubikomoje uko ari nka propaganda mu buryo bwo kuyobya uburari kugira ngo batagaragaza bidakomeza kuvugwa cyangwa ku no kudaca intege abo baturage yego abo baturage bamwe babizeye babizere basa nkaho babangisha M23 kugira ngo base nkaho bajya ku ruhande rwabo bavuga bati dufite igisirikare gikomeye cyane ku buryo ubwo M23 idashobora kukinyeganyeza noneho muri notangazo baraho bagira akavuga ati le donné de terre enseigne quand début du mois d'octobre 2023 les groupes de défense wazalendo ont fait face aux terroristes du M23 et ont réussi à les diriger d'après de 20 villages du territoire de Masisi et les combats se déroulent actuellement en territoire de Rutshuru. Il apparaît important de souligner que la reprise des hostilités par des groupes serait la conséquence de l'échec des processus de Rwanda et de Nairobi qui restent stationnaires sans aucune explication convaincante. Nyine bakavuga ko muri kuva mu kwakira muri kwezi kwatangira bamaze ngo kwirukana M23 mu midugudu igera muri 20. Bakavuga ko ibyo byose biri guterwa na esheke y'ibiganiro bya Rwanda na Nairobi ngo biraho byabaye nyine bisa nk'ibyahagaze ngo nta bisobanuro biri convaincante bitanzwe kandi bakavuga ngo bagashinja M23 ko ariyo irenga ku byemezo by'abakuru b'ibihugu bagize yase ngo byo gwa ibyemezo byo gusaba nyine guhagarika intambara no kujya muri cantonuma hanyuma bagakomeza bavuga ngo mu ijoro ryo ku itariki ya 9 z'ukwa 10 ngo igitero cyagabwe ngo kubayobozi bibanze muri groupe ya Gisigari ngo cyahitanye abantu barindwi abo bantu barindwi nimba mubyuka neza mu kiganiro twavuze M23 niyo yabanze gutabaza abo bantu barindwi ivuga ko bishwe na FRDC ndetse bavuga n'amazina yabo barimo yitwa Bebe uwo bita Gafishe Kereri DM Matemane uwo bita Kota uwo bita Gasuku no bita Albert Bagabo uyu muryango rero no societe civile nayo irabashinja M23 no kuvuga ngo buri umwe wese arivuga ibigwi undi akivuga ibigwi uruhande rwa leta rufite itangazamakuru rwose riri mu kazi cyane cyane nako navuga abanyamakuru bamwe na bamwe babyemeje barimo biyemeje kujya ku ruhande rwabo cyane barimo Kabumba barimo uwo bita Micombero urebye abo ngabo nibo bari ku ruhembe rw'imweto wagira ngo bakorana na Wazalendo ni mu gihe M23 utazapfa kubona abantu benshi cyangwa se yo buriya ni na gake ikunda gukoresha n'imbuga nkoranyambaga zayo kubera ko yo ivuga ko ntago yabona uwo mwanya ahubwo icyambere ni ibikorwa ibigomba gukora ibikorwa kuruta amagambo yego hari umukoronel rero wa FDC bita Lieutenant Colonel Bidogo yari yaherutse kwicirwa mu mirwano hanyuma rero ubwo abanyomoza ko Wazalendo ifitanye isano na FDC barabaza bati se Colonel Lieutenant Colonel Bidogo nawe yari yarabaye mu Wazalendo yabanje kuba demobilize hanyuma bahita yisunga Wazalendo oya ibyo byo nufite ubumuga bwo kutabona ngira ngo yabibona yabibona ziriya Wazalendo zifite ba kamanda bazo ni aba FRDC kandi bakomeye bo ku rwego rwo hejuru nibo babayobora gusa uburyo ki babayoboramo nabyo birababaje tuve rero ku mirwano yo muri Bwiza ndetse n'ibyo Wiringoma yatangaje avuga ko bafite intego yo kurinda abaturage n'ibyabo kandi nimba guverinoma idashaka amahoro nabo batazateshuka ku nshingano zabo zo kurinda umuturage yego ubu noneho abantu batahiwe n'abasirikare b'umuryango wa Yase abantu b'abasirikare b'umuryango wa Yase mu gitondo hari amakuru yavuga ko baguye muri ambushi aho bita ngo ni Kakoro bari Kakoro nimba ari sinibuka neza hariho let me check baguye ngo muri ambushi
gusa ntabwo bigeze batangaza nimba ari abantu baguye gusa société iyo bita collective de victimes ngo de l'agression rwandaise M23 iyo bita Civar ASBL yatumije cyangwa yahamagaje imyigaragambyo yitwa ngo yo mu mahoro kuwa gatatu ku itariki 18 yo gusaba cyangwa ku guhatira ingabo za Afurika y'Uburasirazuba ziri mu Burasirazuba bwa Kongo kura karenge kuhava ndetse ngo n'izindi ingabo zose z'amahanga ubwo sinzi izo ingabo zindi z'amahanga bari kuvuga ubwo ni MONUSCO se hari ikindi buriya ubwo urugendo ngo ruzatangira saa mbiri ruzahera aho bita ruzakorerwa kihisi ujya kuri guverinora ndetse no kuri parikingi ya Masisi ugana ahakorera ibiro bya guverineri banditse itangazo bandikiraga meya wa Goma bamenyesha nyine by'umwigaragambyo ati nous avons l'honneur de venir auprès de votre haute personnalité vous présenter ce dont l'objet est repris en marge ati en effet à travers la lettre référence numéro izo ngizo yo ku itariki 14 nous vous avons tenu informé de l'organisation d'une marche pacifique justifiée par l'observation de la passivité et la complicité de la force régionale de l'EAC qui combat aux côtés des terroristes du M23 décrit par toute la population tant de Rutshuru, Masisi, Nyiragongo et Goma. Bati rero nk'ibaruwa twabandikiye ku itariki 14 ati twagira ngo dusobanure twabasobanuriraga iby'urugendo rw'amahoro duteganya ati rusobanurwa n'ibintu bimaze kugaragara ati go passivité cyangwa kutagira icyo bakora ndetse no kuba ibyitso kw'ingabo za Afurika y'Iburasirazuba ngo zirwana iruhande cyangwa zifatanyije nabo bita abateroriste ba M23 ngo ikibazo nyine ngo gikomeje kwamaganwa n'abaturage baba bo muri Rutshuru, Masisi, Nyiragongo na Goma. Ibaruwa yabo bakomeza bavuga bati ainsi par la présente nous tenons à vous informer que la dite manifestation pacifique a été reportée pour ce mercredi. Ni ukuvuga ngo imyigaragambyo yagombaga kuba ku itariki 14 ariko ngo bayimuriye ku itariki 18 ngo ku mpamvu z'imitegurire nyine bakavuga nyine ahantu ngo urwo rugendo ruzatangirira kuri rompuye Mutinga ugana kuri parikingi no kuri parikingi ya Masisi bagana ahakorera guverineri w'intara nawe washyikirijwe kopi y'ibaruwa yandikiwe umuyobozi wa Goma. Iyi baruwa ikaba yanditswe na yashyingizweho umukono n'abantu barimo secretaire exécutif wungirije wa Civar iri ya collectif de victimes hanyuma na perezida w'inama y'ubutegetsi bita Inosa Rugero na Orine Nabintu niwe secretaire exécutif. Ngayo nguko rero ubwo nyuma y'imyigaragambyo ya MONUSCO ndabona hatahiwe imyigaragambyo ya magana kandi ingabo za yose MONUSCO ndakeka barihaye uyu mwaka kuba yahanduye tuyase buri na yase nuko ubundi buri izagenda MONUSCO buri izagenda ishobora kongererwa igihe kuko si ubwa mbere byabibaye kandi urumva MONUSCO yo mino minsi irimo no gushinjwa ibintu byinshi birimo n'ubusambanyi sinzi wanditse ngo ni uburaya ndabibonye ku kinyamakuru kimwe kuko ngo mu birego turi kubiseka yego bibabaje ariko ngo ni nkuru yanasohotse kuri Bwiza ndumva yaba babita ngo ni le casque bleu ngo bafashe abagore ku ngufu ndumva bagera ku 8 muri kwezi gushize abo bantu bakaba cyangwa se abo basirikare bakaba bose abatawe muri yombi bakomoka muri South Africa ari nabwo uyu munsi nabonye babatumijeho bagomba kujya muri icyo gihugu ndakeka ariho bashobora kubiryorezwa ubwo rero nyuma y'iyo myigaragambyo yamaganaga mu MONUSCO n'ibyo birego byose ubwo urumva hari hatahiwe hari hatahiwe zino ngabo za EAC mu buryo bwo kugira ngo nyine ngo bazamagane kuko nazo ubwo bavuga ko nta kintu zigeze zikora ahubwo
bakoreze cyangwa se bafatanyije nini nabo bita abateroriste. Ngaho tukazareba koko nibyo twatangiye tuvuga ko nibatarya bari menge nabo bashobora kongera kubanyanyagiza mu rusasu nk'uruherutse kubera igoma ndetse bikaza no gutuma hari abasirikare bagera ngo kuri batandatu batabwa muri yombi bakanakatirwa. Ya ngayo nguko cyane urebye nuko nguko byifashe uyu munsi na mirwane hari ariko abano basirikare ba Wazirendo rwose bafite intwaro umusirikare umwe yikoreye RPG n'imbunda zigera imwe ebyiri eshatu buri wese afite imbunda ebyiri ahangaha ni mu kahe gacera sinzi agace ndi kubona barimo ariko ni agace ubona ko kakirimo abaturage harimo ba Wazirendo benshi cyane nimba atari FARDC ntumbaze kuko nese ko baba bambaye kimwe wamenye batandukanye gusa baba bafite ibikoresho byabo ariko mu mifuka yabo ntihaburamo n'akantu bita agasembuye kamwe gakaze ni akabamara ubwoba sinzi ko nabonye rwose umuntu avuga ati kano kantu niba ajya bagasigati nakayoga ke kazwi goma hari indi mashusho nigeze kubonamo noneho n'aba bacanshuro ibona bari ku murongo w'urugamba okada barango n'abari bacitse ejo byarakomeranye abahungu bagabona ukuntu bagenda nk'ingabo zatsinzwe bageraga bubitse urutwe harimo ikizungu kimwe kiba kibari inyuma ubona bacitse intege koko hari ukuntu bajya basezera bari ngo nk'umugabo wariye ibiryo by'umwana wanyweye igikoma cy'umwana babonye umuriro watse bavuga bati abahungu b'isarambwe bashobora kudukoraho reka dukure bakacu karenge ariko se rega ni ibintu byumvika wowe abantu bakunaniye uri nyir'igihugu ni gute noneho wa mugana abanyamahanga bazaza bagakora ibyo wowe utakoze ntibishoboka Fred ndabona rero cya gitero cya Wazirendo ku ngabo za yase koko gishobora kuba ari cyo kuko ndabona Lawrence Kanyuka ni umuvugizi wa M23 amaze kubikomozaho aravuga ati nukundano avec la dernière énergie l'attaque contre le convoi d'aide ya SRF à Rokoro par la coalition des forces du gouvernement de Kinshasa ashyiraho FARDC FDLR MSNL milice réserviste arangije inyuma yongeraho FNDP ubwo ni force nationale de défense Burundi ubwo ni ingabo z'u Burundi aravuga ko zifatanyije na FARDC FDLR abacanshuro na ziranye shyamba ngo bakaba bateye urukurikirane rw'imodoka z'ingabo za yase mu gace bita Rukoro ni yambushi twavugaga ubwo rero ntago bari kuvuga mu by'ukuri nimba ari abantu baba baguye ariko ubwo birumvikana ko ambushi iyo yabaye yemejwe ubwo ishobora kuza rero no gukurikirwa n'ibindi bintu ishobora kuza gufata indi ntera urumva ariko nanone iyo EAC urumva impamvu ishobora kuba yaguye muri iyo ambushi urumva nibyo twe turimo tuvuga yuko n'abaturage cyangwa se barimo gushaka kwigaragambya ubwo urumva nabyo dushobora kubihuza yuko byaba nini byaba biri ari nk'uruhuririkane rwabyo ni ukuvuga barimo barashaka gukora iyo myigaragambyo noneho mbere yuko iba urumva batangiye kugera gute kugwa muri izo ambushi ikintu bapfa n'izi ngabo ni uko zitabaha zitarasa kuri ntabwo zibaha umwanya nk'uko urabona ingabo z'u Burundi muri biriya bice zikoreramo zirabareka rwose iyo bagiye gutera M23 zino nyeshyamba zibacaho bazireba bakazihorera ndetse rimwe na rimwe bakabaha n'ubufasha bakanabatwara bakanajyana hanyuma bagera ku rundi ruhande byagiye bivugwa ko hari ingabo za FARDC zambara inifomo y'abarundi zikajya kuneka zikajya gutata pozisiyo ya M23 yababone ikagira ngo ni abasirikare ba yase kumbe ni FARDC hanyuma rero ku rundi ruhande ho nko muri kiwanje ejo bundi bagerageje kwatera
abagande barabitambika ubwo rero iryo naryo nirindi kosa bakuye kuzira ubwo wasanga niyambusha ibyo byose nago yatezwe ingabo z'u Burundi birumvikana ubwo shaka ko yatezwe abanyakenya cyangwa abagande na wamenya kara gace ka rukoro sinzi n'ahantu gaherereye sinzi riba ari na ko muri Masisi Rucuru cyangwa hehe gusa urabona ko ambushi yabaye yemejwe deja ni ikibazo rero gikomeye gukorera abanyekongo banza ari ikintu kitoroshye aha katurebe korona hagana hehe Ahabonye muri Rucuru muri Rucuru ubugana muri Rucuru okay still ingabo z'u Burundi ziracyashyirwa mu majwi ziracyashyirwa mu majwi rwose mu ruhare rwazo mu gufasha ibazarendo mu kugaba ibitero kuri M23 kandi buriya Virage de Rukoro City à 4 km mais ils n'ont pas pu passer au pèlerinage sans aller de Joseph à l'EDC. Et Rukoro. Muri Rucuru. Ok. Yeah. Nuko bimeze ubwo ibyo twavuga nk'icyo kintu gishya urumva niba twabaze tuvuga ko habonetse agahenge ku bijyanye n'imirwano ya M23 na n'ibyo n'abo bazarendo ariko noneho ikintu gishyashya ubwo twaba tumenye noneho nyine ari nacyo n'abakurikira Bwiza TV bagomba kumenya nuko habayeho ambushi yateze cyangwa se yatezwe ingabo za yase ingabo za yase sabwo nturuhererekane bwo bari bari mu kazi kabo bisanzwe bagwa muri ambushi ya wazarendo na FARDC nkuko kanyuka amaze kubivuga ikindi nuko hari imyigaragambyo iteganyijwe kuwa gatatu yo kwisaba ko zino ngabo zisubira iwabo ni ibintu Tshisekedi yari yarasezeranyije Nyaga ubwo bahuriraga i Bujumbura ati rero mwabagabo mwe ari bicyabazanye atari ugudurasira M23 ati rwose nibizabatangaze rubanda ni rubarakarira ntabwo ari njye uzabubizanye none se rubanda ni bande none rero rubanda yatangiye kurakara bategekwa na bande cyangwa ni ahangaha rero ugurumba yabivuze n'ubundi avuga ati reka tubishyire muri gahunda ni in case batabarasheho abaturage tayari bagomba kuzashyirwamo iyo cengeza amatwara yo kubamagana ya ndumva ari ibyo nibyo hari indi nkuru buriya twareba mbere yuko dusezera cyangwa tugasuhuza abakunzi ba Bwiza TV imbere yo gupfa iya Bunyoni Bunyoni yego ndumva twayicaho gato Bunyoni ngo bimeze bite Bunyoni ngo yarezwe icyaha gishya cyo kugerageza kwivugana Ndayishimiye ngaho Bunyoni uyu munyururu simpamya kazabo mu buryo bworoshye Denis reka turebe ubwo ngo niba yashyizehiyongereye ikindi cyaha muri dosiye kuri uyu wa mbere yageze imbere y'urukiko rw'ikirenga rw'u Burundi aho we arimo arakomeza gusaba gufungurwa by'agateganyo akaburana yidegembya gusa urumva ubushinjacyaha bwamureze ikindi cyaha gishya mu rwego rwo gushimangira impamvu adakwiye kurekurwa ngo abe ari hanze by'agateganyo ni icyaha rero cyo kugerageza kwivugana umukuru w'igihugu ni icyaha gikomeye cyane buriya kiramutse kimuhamye byo byaba ari ibindi bindi kuko urumva byakwiyongera ku bindi byaha nabyo yaragiye akurikiranyweho hanyuma hano uzi ko agiye kumara hafi mu kwa kane araba amaze umwaka ari mu gihome mu kwa kane kuri uriya mwaka
ubutaha urumva hafi amezi atandatu afunze. Hanyuma uyu nguyu rero icyo cyaha yarezwe gishyashya kiyongera ku bindi bitatu birimo icyo guhungabanya umutekano w'igihugu, guhungabanya umutungo w'igihugu ndetse n'inyungu z'akazi inyungu z'akazi zidakurikije amategeko zitakurikije amategeko urumva ni ibyaha birenga bitarugwa kibaye cya kane. Ngo rero ni ukubitegereza tukareba nyeske bunyoni ibi byaha byose azabihanagurwaho cyangwa bizamuhama ngo nibimuhama ubwo bafite amategeko cyangwa se ibihano bigenga ibi byaha ni ukuzagenda tubyumva. Ibi byose birimo biraba kuri uwo bita General Guillaume Bunyoni mu gihe umugore we ngo yari yarabonekewe ngo abona umwanya rwose ari wa minisitiri w'intebe, icyo yari akiri minisitiri w'intebe. Imana igiye kumwongerera ubundi bubasha akaba yabona umwanya uri hejuru yawo, ubwo nta wundi mwanya yavugaga umwanya w'umukuru w'igihugu. Ndetse icyo ni kimwe mu bintu byakanze ubutegetsi bw'u Burundi, batangira kuvuga ati uyu mugabo turarye turi meya, ni ukumukurikiranira hafi. Birangira rero yisanze mu maboko ataraye. Ariko ubundi umudamu we rwose niwe wagiye mu itorero mu rusengero icyo gihe ngo yanatuye amafaranga menshi cyane, avuga ati Imana ikomeje kudukorera ibitangaza. Ati Imana yabimweretse cyangwa se ntawamenya we, wasanga ari gereza yamwerekaga undi akagira ngo intebe akajya yindi ntebe irenze, kuko inzira z'Imana bavuga ko hari abajya batera mu rwenya ngo inzira z'Imana zireta imyenge ya supanete, ubwo wasanga rero naha harimo uwo mwenge ntawamenya. Yego, akandi gakuru, Uburusiya ngo bwemeye gusubiza abana bane b'Abanyekirene imiryango yabo. Aba ni ba bana batwawe intambara igitangira, bakavugwa Ukraine igashinja Uburusiya kubashimuta, ndetse bavuga ko hatwawe abana bagera mu 2020, nubwo bamwe bemeza ko harimo no gukabya. Gusa rero kuri deal yagizwe muri Arena Qatar, igihugu cya Qatar ni igihugu gikomeje kwandika izina mu bintu byo gukora amadiru akomakomeye, guhuza ibihugu biba bijyangana ariko rumwe n'ibihugu, yego, bikarangira ari ikintu bagezeho gifatika. Niyo yagize uruhare mu gutuma Irani na Amerika bagurana imfungwa. Yagiye igira uruhare runini cyane mu bikorwa bijya kumera nk'ibyo ngibyo biri politike cyane cyane cyane. Sinzi ikintu Qatar ikoresha ariko ntabwo ari ubwa mbere abikoze deal nk'ingi. Abo bana rero uko ari bane bajyanywe ni inzira ya mbere, ubwo n'abandi bakiri inyuma bizakomeza kugeza wenda abo bana bose batanzwe. Uburusiya bwo bwavuze ko abana bwabatwaye mu rwego rw'ubutabazi, Ukraine iti wadushimutiye abana, ndetse bituma n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rusohora impapuro zo guta muri yombi Putin bamushinja icyo kintu cyo kwiba abana b'Abanyekirene. Nuko bimeze. Hanyuma muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho hari inkuru ibabaje. Umwana w'imyaka 6 ufite ababyeyi b'Abanyapalestina ku ngo ni Umunyamerika, kubera ubwo nyina yari afite nationality ya Amerika. Umusaza w'imyaka 70 n'ingahe ageze atya ati sha atuwe ibintu amaso y'imira akorera Isirayeli nawe urimo urakivugembye imbere yanjye. Umwana w'imyaka 6 umusaza baramwadukiriye abamujombye icyuma icyuma ngo cya gisirikare rwose. Umwana w'imyaka 6 ukamujombye icyuma inshuro zigera muri 26, urumva urugome n'urwango rurimo. Hanyuma nyina nawe baramujombagura inshuro zigera mu 10, ariko we ntiyapfuye, ejo yari akiri mu bitaro, ariko uno mwana ntabwo yabashije kurokoka. Gusa nabonye uwo musaza yatawe muri yombi, ariko ni ibintu biteye ubwoba ndetse binababaje. Nk'uyu mwana ibyo y'amaso irimo irakora hari muri Amerika ntabyo azi, nta nubwo azi amaso icyo ari cyo, ariko umuntu w'umusaza wabayeho ku isi kugeraho asa navuga ko ayirambirwa akajya kwica umwana wari ugifite ahazaza hanini imbere ye,
ni ikintu kibabaje cyane abantu benshi banenze hanyuma wenda mu gusoza twavuga iki se muri Kenya abadepite bahagurikiye igihombo cyatewe na campuses za Kenyatta University harya naha mu Rwanda si bayifunze barayifunze mu 2018 ariko mu kuyifunga yafunzwe burana n'umunyeshuri n'umwirakira kandi ubwo izo campus inyubako zakoreragamo iyo ngibona ku ifoto kuri bwiza.com yari yaratwaye akayabo kama miliyoni zose uko arebye zatwaye miliyoni 14 z'amadolari ndibaza yego oya miliyoni 14 z'amadolari ni miliyoni 618 z'amashiringi ya Kenya ubwo ni miliyari zigera muri 4 z'amanyarwanda na akayabo ubwo rero ne kishinga amategeko yategetse ubugenzuzi bw'imari kuri miliyoni zakoreshejwe nyine n'iyo kaminuza kugira ngo igure campus zayo i Kigali ndetse hazamo na campus yo muri Tanzania nayo yarafunzwe nayo ifungwa mu buryo nk'ubwo ngubwo ariko n'abanyabanyakenya bamwe na bamwe baba bahoze mu buyobozi bw'ikaminuza bashinja bino bihugu by'u Rwanda na Tanzania kuba ari byo ngo bya bitorohereje abashoramari babo imikorere y'izi kaminuza ya ndumva rero uruvugiro rw'uyu munsi Fred ndumva twarusoreza ha yego reka dusoreza ahangaha n'ubundi tubararekira ariko ntago turi busuhuza abantu nk'abangahe birumvikana twarusoza abantu nk'abangahe ntago byabura tubifurize n'intangiro nziza za z'icyumweru reka dusuhuze Geoffrey Dereva Marigoretti Ngendahayo Jean de Dieu dusuhuze Fraterne Kibogora Dias Connect Innocent Ndikumana Pierre Mugisha Senga Emi ni rere Egide Revi Rucurira Rukora Nyangabo dusuhuze Frem Mushimiyimana Wizeye Clementine Kanamugire Renzaho Damien Nkaka Leonard Gahigo Singreto Muhinjishi Jacaron Nsenga Emi se Afrika Abubakar Muduhu Mudahunga Thomas dusuhuze kandi Jean Pierre dusuhuze Nizeyimana dusuhuze Mandela muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika dusuhuze Ramazan mu Faransa dusuhuze BNDM ndetse na Rabin bakunze gutanga umusanzu ukomeye mu biganiro mu kiganiro ruvugiro dusuhuze bakunzi mami dusuhuze Francois Byarimana uri Rubavu Wilson dusuhuze kandi Epiphany Nzogiroshya Christophe nawe twagusuhuje Kaka Wilson Elijah Shadad nabandi sinzi niba nawe basuza nka babiri cyangwa batatu Moise Innocent hanyuma Benjamin ndumva abo ntago basuhuje hakaza n'uwo bita Fabrice itanga ishaka uwo bita Afrika Abubakar nawe ndamusuhuje Mabre Ndahiriwe nawe turamusuhuje hari n'amakoment menshi bagiye bashyiraho ariko yo tuzashaka umwanya tuyasome hanyuma akaba n'uwo bita Hope Ministry nawe turamusuhuje Kanamugire Renzaho ndumva ngira ngo nawe dukunze kumusuhuza Daniel Hakuzwe Yezu n'abandi Denis yego reka mwese tubasuhuze n'abo tutavuze mu mazina tubabwira gukora share like na comment kandi twihaye intego yuko nibura njya mu kwezi no gukurikira tugomba kuba twujuje abasabu ibihumbi ijana kandi birimo biri mu nzira nziza uba ibihumbi 996,300 urumva ko tuju hari bikomeje kugenda byiyongera hasi hari subs cyangwa se subscribers bakomeje kugenda biyongera kubera abakunzi bacu rero nibyo dusaba kugira ngo bakomeze bana ubwo no kuvuga ngo kugira ngo byorohe nuko bajya bakora share ubwo nama group ya WhatsApp ya Facebook ntago hazajya haburaho abandi nk'abangahe baba batakoze subscribe bahita bayiboneraho bitewe nuko nabo babonye n'amakuru meza amakuru yizewe ntekereza ko turi mu bitangazamakuru
bitanga amakuru y'iziba ari mu buryo buri professional. So rero turabasabye nyine bakore comment, share, like, subscribers. So tubabwira nyine ngo bakomeze bagire umugoroba mwiza cyangwa se ibihe byiza bitewe naho bari bwana Deni. Yes, ikiganiro rero cyari uruvugiro, ikindi kiganiro na ejo kwa kabiri. Mwari kumwe nanjye Denis Nsengiyumva. Nanjye Fred. Mukomeze mugire ibihe byiza. Ciao ciao. Bye.